Banyarwanda, banyarwandakazi bakunze bamenya impamvu TV, ndabasuhuje none ku itariki ya 11 ukwezi kwa munani umwaka wa 2025 nk'uko bisanzwe muri kumwe na Innocent Niringiyimana. Aho muri hose kuri uyu mugoroba bitewe n'amasaha uriho ku isi, ndagusuhuje. Niba uri ku mugoroba, niba uri mu gitondo, niba uri mu gicuku, ndagira nti mwaramutse, mwiriwe, mbese muraho. Muraho ni wowe mushya, wowe mushya ndagusuhuje kandi nkwifuriza ikaze kuri Menya Impamvu TV. Menya Impamvu TV ni umuryango uhagurukiye gusobanuza, gusiganuza, kumva impamvu, kumenya impamvu y'ibitubaho, kuki bimeze bitya, kuki byagenze gutya, kuki biri kugenda gutya, kuki imeze gutya, kuki ndaha. Ibyo ni ibibazo tugomba kwibaza, kuko abaturage iyo badafite ubwo bushobozi bwo kwibaza ibibazo nk'ibyo baratsikamirwa. Ubatsikamira abashaka iki? Abashaka ubutaka, abashaka ubutaka bwabo, abashaka ya matongo yabo, amasambu yabo, abashaka ubutunzi buri ku butaka hejuru no mu butaka munsi n'amazi. Nta kindi kintu abantu bapfa kuri iyi si, bapfa ubutaka. Niyo mpamvu rero nitutimenya ngo dukomeze kubaka tujijutse, ubutaka bwacu tuzabura, tuzarimbuka. Mwibuke ko intero yacu ni iyi: ubutaka bwacu, ubuzima bwacu. Gutakaza ubutaka ni ugutakaza ubuzima. Tuburwanirire, tubuharanire, tuburinde. Ibyo bizashoboka bite? Bizashoboka igihe turi kwimenya, twiyizi. Ese dukomoka he? Ese amateka yacu ni ayahe? Ese umuco wacu ni uwuhe? Ese dushingira kuki? Abasekuruza bacu babagaho bate? Dukomeze tugende tuti, ese ubundi twitwa gutya kubera iki? Uyu munsi ngiye kubabwira kuri le peuple bantu, ababantu. Abantu barimo n'abahutu, barimo n'abashi, barimo abazuru, abakosa, abashona, ababakuba, abangala, hirya no hino muri Afurika turagenda tubireba. Mbere y'uko rero twinjira muri icyo kiganiro, ndagusaba nyine kwinjira like, ndagusaba kwiyandikisha niba uri mushya. Ntabwo ngusaba rwose, nzi ko tuba tubyumva kimwe, kandi nkakubwira gusagiza iki kiganiro uko ni ingenzi. Ni ikiganiro kiri kubaka umunyafurika, kiri kubaka umunyarwanda, ukubaka umubantu w'umuhutu wo mu Rwanda n'undi muntu wese ubyiyumvamo ariko atabangamiye abandi. Turaza kureba uko bimeze. Reka rero ntiriwe ntindagana, ikiganiro nakise ni wari uzi imvano y'ababantu nuko byagenze ngo bapyinagazwe. Kurikira kugira ngo rero twumve neza iyi nyito y'iki kiganiro, tugiye kwifashisha videwo y'umwe mu bahanga bo kuri Afurika bashoboye gukusanya bashyiraho amakuru tugiye kwifashisha. Amakuru ari mu Gifaransa, turagera tubihindura mu Kinyarwanda. Abashaka videwo mu Gifaransa nayo ndaza kubibashyiriraho kugira ngo babyumve neza. Niba hari aho nahinduye traduction, mbega nakoze guhindura mu ndimi nkategwa cyangwa singere 100% ku gisobanuro, bazabyumve, bazanyuzuze. Impamvu y'iki kiganiro ni iyi: murabona le peuple bantu turi kwirimbukiro, twahuye n'ibizazane byinshi. Muribuka ko ibi byitwa traite négrière, ijyanwa bunyago cyangwa icuruzwa ry'abirabura, ryakoze cyane ku babantu. Murabona izi ntambara zose ziri kuba zirimbura cyane le bantu. Murabona ubutaka bwose bugenda butwarwa le bantu. Afurika y'Epfo irabizi ko abaturage baho bambuwe ubutaka bareba. Mu Rwanda twambuwe ubutaka tureba. Muri Kongo za Rucuru, za Masisi bari kwamburwa ubutaka bareba. Ntabwo ari ibintu turi kuvuga byo kuyobya amara, byo kubeshya. Muzareba no muri Uganda
aho rupepure bantiri babambuye ubutaka benshi bagakomeza barebera. Ntabwo bishoboka rero igihe tutamenye agaciro k'ubutaka, tutamenye aho tuva, tutamenye n'aho tujya, ngo burya ngo utazi yava ntamenye yajya. Ikiganiro kigamije kugira ngo tumenye iyo tuva, hanyuma dukomeze tunicaza cyangwa tunashinga ibirindiro aho duhagaze ndetse n'aho tujya. Duhagaze ku butaka bwacu, ariko jyewe ndagira ngo jyewe ubabwira ntabwo ndi ku butaka bwanjye, naramenenganye. Turi za miliyoni na miliyoni mu karere k'ibiyaga bigari, zamenenganye, zatatanye, zataye ubutaka kugira ngo tutahasiga agatwe. Turi za miliyoni z'abanyarwanda, abagande, abarundi, abakongomani, abanyakenya, abatanzania, Tanzania wenda si cyane, bataye ubutaka bwabo, bameneshejwe cyangwa se baburiho ariko babukodesha butakiri ubwabo. Murumva ibyo ibintu byoroshye? Reka rero dutangire. Uyu uduha iki kiganiro avuga ati: Avant que les empires ne surgissent, avant que les livres ne racontent l'histoire selon les vainqueurs, un peuple avançait déjà, silencieux. Donc, ngo mbere yuko abavuga amateka bayavuga, abandika amateka bayandika, abavuga imigani bayivuga, hari ubwoko bw'abaturage. Hari abaturage bari bariho, bari babayeho, bari bafite uko babayeho, bazamuka, batera imbere gahoro gahoro gahoro, bitonze, bihanganye, Silencieusement, patiemment, puissamment. Ce peuple, c'est le peuple bantou. ati bihagazeho kandi bafite n'imbaraga. Ati abo baturage nabo bita rebantu, vuge mu Kinyarwanda rebantu cyangwa se rebantu. Noneho agiye gusobanura bantu ni iki. Un nom que beaucoup entendent sans en saisir la profondeur. Car derrière Ngo ni izina ngo abantu bumva ariko ntibacengere uburemere bwaryo, ubunini bwaryo, uburebure bwaryo. ce mot se cache bien plus qu'un groupe ethnique ou une langue. Il y a une civilisation vivante, une mémoire. Ati muri iryo zina harimo umuco utangaje, harimo iterambere, uko uruhererekane rw'imibereho y'abantu, civilisation, uko abantu bagiye bivugurura. Harimo ibitekerezo bihanitse. Muri kubabona aba ni ababantu berekana En mouvement, une force discrète mais immense qui a modelé l'Afrique bien plus qu'on ne l'imagine. ati imbaraga zidasanzwe zahinduye Afurika kurusha uko tubitekereza. Tuzareba n'ingero nyuma. Aujourd'hui, je t'emmène dans un voyage à travers le temps, aux origines de ce peuple oublié par... Uyu munsi rero ngo ngiye kubakoresha urugendo mu mateka, noneho babwire inkomoko y'abo baturage bamaze kwibagirana muri Afurika cyangwa bibagiranye par certains, mais gravé à jamais dans l'ADN du continent africain. Ati bamwe batangiye kwibagirwa ariko uko byagenda kose bari neza neza mu musokoro w'amateka ya Afurika. Tuvuga ADN ni nko mu ngingo karemano, mu ngingo kamere, mu ngingo kamere zigize umugabane wa Afurika. Dukomeze. De leur naissance dans les forêts de l'Afrique centrale. Ati mu mivukire yabo, mu gutangira kwabo mu mashyamba yo muri Afurika yo hagati, jusqu'au défi de l'esclavage. Kugera igihe havukaga ibihe by'ubugaragu, by'ubuja, by'ubucakara, de la colonisation et de la reconstruction. Igihe havukaga ibihe by'ubukoloni ndetse no kongera kubaka mu buryo butandukanye n'uko wabagaho. Tu vas découvrir une histoire de migration, de sagesse. Ugiye kuvumbura wowe nkurikiye amateka yo kugenda bimuka, amateka y'ubuhanga, de résistance, amateka yo kwihagararaho, et de renaissance. Amateka yo kongera kubaho. Accroche-toi, car cette histoire ne parle pas seulement d'eux. Gerageza rero ukurikirane kuko aya mateka ntago avuga abo bantu tuvuga bonyine. Elle parle de toi, de nous. Aravuga wowe, aravuga twe.
de ce feu que rien ne peut éteindre. uyu icyo kibatsi cy'umuriro nta gishobora kuwuzimya. Kadukomeze. Il y a très longtemps, bien avant que les frontières ne divisent l'Afrique, harishize igihe ubwo mbere y'uko icyo bita imipaka itangira gucimbagura Afurika, kuyicamo ibice, bien avant que l'histoire ne soit écrite dans les livres mbere y'uko n'amateka atangira kwandika mu des bitabo colons, by'abatukoronije, by'abakoloni, peuple s'est levé dans les profondeurs luxuriantes de l'Afrique équatoriale. ati hari abaturage bahagurutse batangiye kubaho mu mashyamba ya kure yo mu bice bya Afurika y'Uburasirazuba. Un peuple discret mais déterminé abaturage babaga babayeho mu buryo bwihishe bwihariye, ariko bazi icyo gukora, qui allait sans le savoir poser les fondations de l'un des mouvements humains les plus puissants de l'histoire du continent. bakoze ibintu batabizi, ariko bakaza kuba barakoze amateka yabaye ishingiro ry'abantu bakomeye cyangwa ry'ubwoko bw'abaturage bakomeye muri Afurika. Abo ni bande? Le peuple bantou. Ni Ababantu. Chefs contre leur gré, dévaloriser les savoirs ancestraux. Et par la pression démographique, ces terres vivaient des communautés organiques équatoriales. Un peuple discret mais déterminé qui allait sans le savoir poser les fondations de l'un des mouvements humains les plus puissants de l'histoire du continent. Uko nabivugaga, ni abaturage bakoze ibintu batuje, barimuka bajya hirya no hino, ariko bakaba barashyizeho umusingi ukomeye w'abaturage ba Afurika, aribo baje kwitwa les Bantu. Dukomeze. Peuple bantou. Tout commence entre les forêts denses du Cameroun et les plateaux du sud-est du Nigeria. Mwumvire aho bitangirira. Byose bitangira mu bitwa by'amajyepfo ya Kameruni, mu bitwa byo muri Kameruni ndetse n'iby'amajyepfo ya Nigeria. Reka subire inyuma mwumve aho les Bantu bavuga intangiro yabo. Les plus puissants de l'histoire du continent. Le peuple bantou. Tout commence entre les forêts denses du Cameroun et les plateaux. Murumva hambere bitangirira mu mashyamba ya kibeza rwose, amwe atsitse, murabona uko ameze, yo muri Kameruni, mu mashyamba y'ibitwa bya Kameruni. Du sud-est du Nigeria, il y a environ no mu majyepfo y'Iburasirazuba bwa Nigeria hakaba hashize imyaka ibihumbi 4000 ans. À cette époque, les grandes civilisations n'avaient pas encore fait parler d'elles. Ati icyo gihe amateka cyangwa se abantu bari barateye imbere icyo gihe ntabwo bashobora kugira ntacyo babavugagaho, ariko murumva ni kera. Twebwe ibyo tuzi ni guhera Yezu avutse, ariko na mbere yaho ntabwo berekana, nta mateka y'ibihumbi 4 bagaragaza. Mu mwaka w'igihumbi n'ibihumbi 3, murumva hari mu bihumbi 4, hashize imyaka ibihumbi 4. Mais dans ces terres vivaient des communautés organisées, ingénieuses, profondément connectées à la nature et aussi. Icyo gihe aho hantu rero habaga abaturage bazi icyo gukora, bafite organisation cyangwa se bitunganyije mu miturire no mu mibereho, kandi bakaba barakoranaga cyane na nature ni ibidukikije kamere, ibiti, amashyamba, ibyatsi, ndetse tutibagiwe n'inyamaswa. Icyo gihe mu myaka 4 de la vie. Ce n'étaient pas des empires, non, pas encore. C'étaient des villages, des clans, des familles unies par des langues, des... Ntabwo icyo gihe rero ngo yari ubwami bw'abami, oya. Yari imiryango, bwari ubwoko, les clans, yari imiryango ishyize hamwe, imidugudu yabaga yegeranye. Tradition, une vision du monde et un feu intérieur, celui de grandir, d'explorer, de transmettre. Icyo gihe rero ngo babaga ari abantu bashyize hamwe, bafite ururimi rumwe, kandi bari kumwe, ariko bafite icyerekezo kigamije kuzakura no kwaguka, bakazagera kure hashoboka.
Ces hommes et ces femmes parlaient une langue particulière. icyo gihe ngo abo bantu n'abagore n'abagabo bavugaga ururimi rwihariye Issus d'une grande famille linguistique qu'on appelle aujourd'hui les langues bantoues. icyo gihe ngo bari bafite ururimi rwihariye rukomoka muri rusange mu marange mu ndimi zihuza abantu benshi ubu ngubu bita bantu abantu icyo gihe mu 2004. Le mot bantou vient de ba, les et entu, personne. Bantu rero bivuga ba, les, ntu, gens, les personnes. Ni ukuvuga ngo umwe ni umugemo ahandi ni izina. Bantu, muntu, ntu ni umuntu. Ndagira ngo mbabwire abankurikiye ko iri jambo umuntu, ubuntu, abantu ni ijambo wahera muri Kameruni ukageza muri Afurika y'Epfo mu Bazuru no mu Bakosa ukaryumva. Umuntu, aho batavuze umuntu bavuga umuntu. Kongo yose mu baturage hafi ya bose umuntu abamo umuntu. Mu Baswahili haba mutu, tu irimo, haba mu Gikosa, mu Gicewa, mu birimi byose byo muri Afurika yo hagati, yo mu biyaga bigari no mu majyepfo, bantu irimo. Rero nibo bantu bavuga ati abantu bafite igisekuru kimwe, ariko tuzagera igihe tunavumbure ninde sokuruza w'aba bantu twebwe. Ils se nommaient simplement les gens. Igihe ngo biyitwaga iki bose biyitaga mu buryo bworoheje ntu, les bantu. Kubera iki? Car avant d'être des royaumes, des chefs, des guerriers, ils étaient ceux-là. Ati mbere yo kuba ubwami, kuba abaturage batuye ahantu, kuba abarwanyi, kuba abashakashatsi, kuba abahigi, bari abantu. Voilà, ko ni akantu gakomeye. Des êtres humains cherchant à vivre en harmonie. Ati abaturage, ibiremwa muntu bigerageza gushaka uko byabana mu mahoro, kumvikane. Cultiver la terre. Bagahinga isi, bagahinga. À élever leurs enfants. Bakarera abana babo. À honorer leurs ancêtres. Bagaha agaciro abakurambere babo. Mais un jour, tout a changé. Umunsi umwe ariko ngo byose byarahindutse. Poussé par la pression démographique. Bitewe nuko ubwiyongere bw'abaturage bwabaye bwinshi. Changement climatique. Nuko ibirere byagendaga bihinduka ikirere, isi. Ou tout simplement par la curiosité de l'inconnu. Cyangwa se no kugira amatsiko y'ibyo batari bazi. Les peuples ont commencé à se déplacer. Abaturage batangiye kugenda, kwimuka. Pas par conquête. Ariko bimuka batagenda bigarura uduce. Mwumve aho bitandukaniye na nilotike. Na nilotike bara tuzabashaka nabo tubavugeho. Aba baje batagenda bigarura uduce, batarwana, atari intambara. Guerre, mais par expansion lente, continue. Ahubwo ari kugenda baguka gahoro gahoro kandi mu buryo buhoraho. Patiente. Une migration humaine qui allait redessiner la carte de l'Afrique. Ati bakagenda gahoro gahoro bafata ubundi butaka, batarwanye, badakoze ibintu byo kwica abantu, ahubwo mu bwitonzi bagenda gahoro gahoro. Tugiye murumva Afurika nta bantu bari bayifite, bagendaga bafata aho bashatse. Yari paradizo. Abantu bo bari baravuye, nabyo tuzabireba. Ubwo rero bagiye bubaka gutyo kugeza ubwo Afurika yose bayikwiragiye. Afurika nk'ikarita tuzi irishushanya. Ils traversèrent les forêts du Congo. Bamanutse baca mu mashyamba y'inzitane ya Congo. Franchirent les rivières du bassin du Zambèze. Bamanuka mu bitwa by'umugezi wa Zambeze. Gravirent les montagnes des Grands Lacs. Bazamuka imisozi yo mu biyaga bigari. Jusqu'à atteindre les plaines fertiles de l'Afrique australe. Kugeza ubwo bamanutse bagera mu bitwa cyangwa mu bibaya byera cyane bya Afurika y'Amajyepfo. Au fil des siècles,
Ces groupes bantous ont apporté avec eux leur langue, uko rero ibisekuruza cyangwa ibinyejana byagiye bihita abo babantu bagiye bazana umuco wabo, leur agriculture, bazana uburyo bwabo bwo guhinga, uburyo bwabo bwo gucura, indangagaciro zabo, leur métallurgie, leurs valeurs communautaires. Là où ils passaient, ils ne laissaient pas de ruines. Ils laissaient des cultures vivantes. Chaque région les a façonnées à sa manière. Le climat, aho bacaga ntibasenyaguraga, ahubwo bagendaga basiga umuco, basiga uburyo bwo gukora. Reka akantu mukumve, muzareba ukuntu batandukanye n'abanirotike. on les a façonnés à sa manière. Le climat, les rencontres, les défis ont donné naissance à des peuples variés. Les Zoulous, on les a façonnés à sa manière. Le climat communautaire. Là où ils passaient, ils ne laissaient pas de ruines. Aho banyuraga ntago basigaga basenye, ntago barabashenye, ntibarabicanyi. Ils laissaient des cultures vivantes. Basigaga imico ngenderwaho. Chaque région les a façonnés à sa manière. Buri karere kagiye kabahindura bitewe nuko gateye. Murumva? Le climat, les rencontres, tukareba nk'uko ikirere cyabaga kimeze cyaho, uko bagendaga bahura n'abandi, birashoboka ko bahasanga n'abandi, birashoboka. Les défis ont donné naissance à des peuples variés. Noneho n'ibibazo bagendaga bahura nabyo byagiye bihindura, bituma havuka uburyo butandukanye, amoko atandukanye y'ababantu, ariko bahuriye kuri bantu. Les Zoulous, les Shona, les Baganda. Ni gutyo havutse les Zulu, Abazulu, Abashona, les Abagande, Congo, les Luba, Abakongo, Abaruba, Abaganda. Les Shona baba muri Zimbabwe, Abaganda baba mu Bugande, les Zulu baba muri Afurika y'Epfo, Empire Zulu murabizi. Abakongo baba muri Kongo, Abaruba baba muri Kongo, ba Felix. Teke, les Tswana, les Hutus, les Tswana, abo muri Botswana, les Hutu, Abahutu baba muri Kongo, baba i Burundi, baba muri Uganda, baba muri Tanzania, baba mu Rwanda cyane cyane. Kikuyu baba muri Kenya. Abo nabo ni bake atanzemo urugero, ariko ni benshi cyane. Kikuyu, tous unis par une racine commune. Bose bakaba bashingiye ku muzi umwe. L'identité bantou. Bose bashingiye ku muzi ubaranga umwe. Identité ni kamere bantu, dugo n'aba bantu bafite wa muco kudasenyagura, wo kutarimbagura, aba bantu bantu. Ce que peu savent, c'est que cette migration n'était pas qu'un déplacement physique. Ati ariko icyo abantu badakunda kumenya ari benshi, nuko uko kugenda bimuka ntago bwari ukwimuka kw'abantu gusa. Kwimuka mu bijyanye n'abantu gusa. C'était une transmission de vision. Bwari uburyo bwo guhererekanya icyerekezo. Une manière de vivre en communauté. Uburyo bwo kubaho mu muryango. De respecter la nature. Kubaha ibidukikije. D'honorer les morts. Kwita ku bapfuye, kubaha abacu bapfuye. Atari kwa kundi kuba ushyira amagufa hanze. De valoriser la parole. Aka kantu karakomeye. Kumva no guha agaciro ijambo. Kubahiriza icyo wavuze. Kutabeshya muri make. Urabona umusaza ari kwigisha abana. Valoriser la parole. Nuvuga ngo guha agaciro icyo wavuze. Ijambo. Ibyo wavuze nta kuvuga ngo wivuguruze, icyo wavuze wakivuze. Et l'héritage. La parole. Noneho kubahiriza icyo wavuze, gutega amatwi no gutanga umurage. Ibyo byose no gusiga izina, gutanga umurage. La parole chez les Bantous est sacrée. Les proverbes sont des livres. Kadusubinywa akantu sinkumvise neza. Agaki kari sacré. D'honorer les morts, de valoriser la parole, l'écoute et l'héritage. La parole chez les Bantous est sacrée. Mwumve neza. Mu Babantu, ijambo ni ikintu gikomeye cyane.
sakare ni ukuvuga ngo ni ikintu cyubashywe cy'agaciro. Ijambo icyo uvuze ikizakubwira umumbantu ni uko icyo akubwiye azacyubahiriza. Ariko umuntu utakiri umubantu wamaze gufata indi muco abeshya kurusha. Dongo mujye mwumva bantu ni bande, abatari abantu. Hari n'igihe waba uri muri uwo muco nyine ngo nta gasozi katagira agasharu, ariko la parole chez les bantu est sacrée. Icyo avuze agisubiraho. Dukomeze. Les proverbes sont des livres. Donc, imigani kuri bo ni ibitabo. Les anciens sont des bibliothèques vivantes. Unuvuga ngo la mémoire est un pilier. Unuvuga ngo abakuru kuri bo ni ibitabo byanditse. Abakuru barabubaha cyane kuko nibo bitabo, kuko nibo babitse umurage, nibo babitse amateka. Ngo ni bibliothèque vivante, ibitabo ni inzu y'ibitabo. Et même sans écriture formelle à l'origine. Ati ni ukubera iyo mpamvu nubwo nta nyandiko bari bafite mu ntangiriro, ubwo buryo bwo kubika amakuru, bwo kubika amateka byarabafashaga cyane bakiyubaka. Le peuple a su construire une civilisation orale. Bashoboye kubaka amateka ashingiye ku ruhererekane mvugo d'une richesse inestimable. Bwuzuye ubukungu ntagereranywa. Ils étaient paysans, forgerons, bari abaturage, abacuzi, tisserands, guérisseurs. Abacuzi bakundaga gukora ibintu by'ubumaji bakavura. Bari abafilozofe, n'uvuga ngo abantu batekerezaga cyane. Bari abantu bazi gusoma ikirere n'inyenyeri. Bari abantu bazi kubara. Ibi byose bari babizi. Mais aussi philosophes, astronomes, conteurs, rois, reines. Bari abantu bazi kubara, bari abantu bazi, bari abami, bari abamikazi. Leur diversité était immense. Mais uruvangitirane cyangwa bari bafite ibintu byinshi bibatandukanya cyabadahuriyeho mu bijyanye no gusa kumva ibintu kimwe kugira gute byari bitandukanye, ariko leur esprit était le même. Ariko imitekerereze yari imwe. Conscience collective. Grandir sans dominer, se répandre sans effacer. Imitekerereze yari imwe. Reka tukumve neza kuko ni filozofi ikomeye. Wenda nkeka ko Bantu ashobora kuzahindura kuko niyo ikomeje kubabata. Leur diversité était immense, mais leur esprit était le même. Grandir sans dominer. Esprit yabo yari imwe, nuvuga ngo imitekerereze, filozofi yabo. Donc uburyo batekereza bwabo ni ubuhe? Kwaguka ariko batagize abo badomina. Domine ni nko kwigarurira cyangwa ibintu byo gutegeka abandi. Wumvaga ari abantu bashobora kwaguka ariko batagize abo babangamira, bategeka, bajya hejuru y'abandi, nta kujya hejuru y'abandi. Se répandre sans effacer. Kwaguka, se répandre ni nko gukwiragira cyangwa kwiyongera ariko batagize abo bica nanone. Kwiragira ariko batagize ibyo bangiza, batagize ibyo basiba. Survivre sans trahir ses racines. No kugerageza kubaho kandi utashenye imizi yawe, ugakomera ku muco, ugakomera ku ndangagaciro zazire twababwiye za mbere. Urumva n'ubu niko bimeze. Ce que l'histoire coloniale n'a jamais voulu reconnaître. Icyo amateka y'ubukoloni atigeze na rimwe ashaka kwemera. C'est que les Bantous ne sont pas juste un groupe d'ethnies dispersées. Nuko aba bantu atari ubwoko, ateye itsinda ry'ubwoko butatanye. Ils sont d'un courant profond. Ni imitekerereze yimbitse. Une mémoire collective. Imitekerereze yimbitse, imyumvire cyangwa ukuzirikana guhuriweho, mémoire collective. Peuple en mouvement, dont les origines remontent à la source même de la sagesse africaine. Ati abaturage bahora bimuka cyangwa bafite uburyo bwo gutera imbere,
ariko imizi yabo iri neza neza mu miterere no mu mitunganyirize ya civilisation africaine yuko Afurika yiyubatse. Une sagesse transmise non par l'écrit mais par le souffle. Ubuhanga dogo bakaba ari bo babitsa ubuhanga bwa Afurika, le Bantu nibo babitsa ubuhanga bwa Afurika. Ubwo buhanga bakaba babitse budashingiye mu kugenda bigarurira ibice cyangwa ubutaka bw'abandi. Non par la conquête, mais par la résilience. Et aujourd'hui, remonte à la source même de la sagesse africaine. Une sagesse transmise non par l'écrit, mais par le... ubuhanga bwagiye bugenda buhererekanywa bidakoreshejwe inyandiko, ahubwo bikoreshejwe umwuka, bikoreshejwe intekerezo. Le souffle. Non par la conquête, mais par... bidakozwe kandi higarurirwa ibice ibi n'ibi. La résilience. Ahubwo ari uburyo bwo guhangana, kudatsindwa, kwiyemeza. Aujourd'hui encore, même si les frontières les ont séparés, même si les langues ont évolué, ati ubu rero nubwo imwe mu mipaka yabatandukanyije, nubwo indimi zagiye zihinduka, même si les temps ont changé, nubwo ibihe byahindutse, l'esprit bantou vit toujours. Roho y'ababantu cyangwa imitekerereze y'abantu iracyariho mu buziraherezo. Dans les mots, dans les gestes, dans les regards. Mu magambo bavuga, mu byo bagaragaza, mu bimenyetso bakora, no kureba ubwabyo. N'uyu barebye ni abantu koko babonamo ubumuntu. Nimwitegereze abakurikiye video, ni abantu nyine, ntabwo ari inyamaswa. Dans la solidarité entre voisins. N'uburyo bwo kwiyunga, gushyira hamwe hagati y'abaturanyi. Dans les rythmes des tambours. Mu buryo bavuza ingoma cyangwa mu mujyo w'ingoma. Dans le respect envers les anciens. No kubaha abakuru n'abashaje. Kubahiriza abakuru n'abashaje. Dans cette capacité unique de transformer l'oubli en force. Ubwo buryo bwabo bihariye bwo guhindura ibyibagiranye cyangwa ugushaka kwibagirwamo imbaraga. Et l'humilité en puissance. No kwicisha bugufi ariko bwuzuye imbaraga zidasanzwe. Aucun grand peuple ne traverse l'histoire sans douleur. Arakomeza akavuga rero ngo nta bwoko bw'abaturage na bumwe buhinguranya amateka budahuye n'ibigeragezo, budahuye n'akaga cyangwa n'umubabaro. Et si les Bantous ont bâti, semé, migré et uni, ati nubwo ababantu bubatse bakabiba bakibuka bari kumwe, ils ont aussi saigné. Car ariko bapfushijwe amaraso. Après des siècles d'expansion et d'épanouissement culturel, ati nyuma y'ibinyejana byo kwiyongera no guhindagurika k'umuco, la mémoire de ce peuple millénaire s'est retrouvée confrontée à des forces plus brutales. Ati imitekerereze aba bantu baribuka, bagenda bibuka cyane ko bagiye bahura n'imbaraga rushenyi zaje zishaka kubarimbura. Harimo plus froide venue de l'extérieur. Izo mbaraga zikaba zari zavuye hanze. Izo ni izihe? L'esclavage, hari ubucakara, colonisation, hari ubukoroni, domination étrangère, ndetse no kuba baragiye bahura n'abandi bantu babigarurira bavuye hanze. Une tempête qui a tenté d'effacer leur héritage. Ati kaba ari nk'umuraba waje ushaka gusibanganya amateka yabo n'umurage wabo, de briser leur unité, gushaka gucamo kabiri ubumwe bwabo, de faire taire leur voix. gushaka gucecekesha ijwi ryabo. Tout a commencé par les premières incursions marchandes. Byose byatangiranye n'igihe abacuruzi b'abanyamahanga bacengeraga Afurika. Des royaumes africains, parfois eux-mêmes bantous, ont été ati ubwami bumwe na bumwe bwo muri Afurika, cyane cyane bumwe ndetse ari bw'ababantu, instrumentalisés par les marchands arabes, bwagiye bukoreshwa n'abacuruzi b'Abarabu,
puis européens. Les forêts, jadis source de vie, devinrent des pièges. Des millions d'hommes, de femmes, voient. Tout a commencé par les premières incursions marchandes. Des royaumes africains, parfois eux-mêmes bantous, ont été instrumentalisés par les marchands arabes, puis européens. Les forêts, jadis source de vie, n'abacuruzi bari bavuye muri Aziya abarabu ndetse n'abazungu. Ati rero abantu bari amashyamba yari devinrent des pièges. Aho bakuraga ibikoresho byose bifashishaga aza guhinduka imitego. D'hommes, de femmes et d'enfants furent arrachés à leur terre. Ati amamiliyoni y'abantu, abagore, abana, abagabo bakurwa ku butaka bwabo. Bantu nibo bagiye kubaka muri Amerika. Embarqués de force sur des bateaux, traités comme du bétail. Bakizizwe mu mato baragenda bafatwa nk'amatungo. Beaucoup de ceux qui ont été vendus ou capturés sur les côtes de l'Afrique centrale et australe. Ati benshi mu bafashwe cyangwa bakagurishwa ku nkombe z'inyanja muri Afurika y'Amajyepfo n'Iburengerazuba portaient en eux la culture bantoue. Ariko ntibigeze bakomeje kugenda ariko ntibigeze bibagirwa muri bo umuco w'ababantu. Même si le monde n'a jamais pris le temps de l'entendre. Ceux qui restèrent durent affronter un mal plus sournois, la colonisation. Abasigaye noneho nabo murumva bamwe bajyanywe muri Amerika. Abasigaye nabo bakomeje guhura n'ikibazo cya colonisation. Des étrangers sont venus tracer des lignes sur les terres bantoues. Abanyamahanga baraje baca imirongo ku butaka bw'ababantu. Barihe bo barihe. Bebantu mwarihe ubu murihe sahu. Ils ont divisé ce qui ne l'était pas, coupé des peuples d'une même langue, placé des chefs contre leur gré, dévalorisé les savoirs ancestraux. Ati baraje bacamo ibice abaturage bashyiramo imipaka ku baturage bavuga ururimi rumwe babatandukanya n'abakurambere babo ku butaka bwabo bega barabazambaguza. Ils ont imposé leur religion, leur langue, leur système. Baraje babaha idini ryabo, babaha ururimi rwabo, babaha uburyo bwabo bwo gukora no gutekereza. En faisant croire que ce qui existait ici depuis des millénaires n'était que superstition et sauvagerie. Ati kubera ko babifataga ko ngo byari bimaze igihe imyaka ibihumbi bitatu biriho, byari ubunyamaswa n'ubuturage n'ubunyamusozi. Urumva? Les systèmes sociaux bantous, basés sur le conseil, le respect des anciens, la ati uburyo bwo kubaho systeme bwo kubaho bw'ababantu bwari bushingiye ku bujyanama gahukano n'ingenzi ko tugomba kujya tukumva le système basé sur le conseil, le respect des anciens, ari kujya inama kubaha abakuru, la justice communautaire, gacaca kakunda abantu babishakamo ibisubizo, furent balayés pour laisser place à des lois importées. Byasibwe byarahanaguwe bisimbuzwa amategeko avuye hanze batazi adahuye n'umuco wabo. Murumva? Les langues bantoues furent réduites à des dialectes, souvent interdites à l'école ou dans la... Indimi z'ababantu zahindutse zabyo bitare dialecte, izandimi zandimi zitazwi ndetse zibuzwa no kuvuga ku ishuri. Ndabyizi ku ishuri igihe wavugaga ikinyarwanda bakwambikaga igihe bari uruceri bakwambikaga. Ndabyibuka muri seminari ukafita ukirwa uvuza inzogera kubera ko wavuze ikinyarwanda. Ngaho mwibaze ngo bari kubatoza igifaransa. Ibyo byose ari aho byagenaga biba bakabategeka kuvuga ururimi mudashaka. L'homme bantou, fier et enraciné, fut reprogrammé pour se croire inférieur. Ati umubantu rero mbere wari uzi amateka ye yarongeye akorwa arahindurwa bamugira umuntu wiyumvamo ko aciriritse ko ari umuntu wo hasi.
reporogaramu babaye nk'ufata kompiyuta ukayisiba forumate bya bindi bya kabarebe bakongera kuyikora setingizi bakongera kuyishyiramo porogaramu nshyashya abenshi byarabaye da. Femme bantoue, pilier de la communauté, fut marginalisée dans un système patriarcal occidental. Aba bantu donc abagore b'ababantu ubundi ngo bari igicumbi cy'umuryango, babaye nk'insuzugurwa bahinduka ubusa. Noneho hazanwa icyo bita systeme patriarcal, bivuga ngo aho ubutegetsi bw'umuryango bushingiye ku mugabo, ndetse naho umugabo ari utanga umuryango igisekuru. Aho murabizi ko hari naho umugore ari utanga igisekuru occidental qui n'était pas le sien. Ati uwo muryango, ubwo buryo bwo gutekereza bwo gufata umugore bakamukura mu gicumbi cyiwe, kandi wari igicumbi cy'umuryango, wari piriye ni nk'inkingi ya mwamba y'umuryango wa bantu. Barabihinduye umuryango wa bantu babizanamo iby'abazungu, bari byo dufata. Pourtant, le peuple bantou n'a pas disparu. Partout, la résistance a pris des formes subtiles et puissantes. Ati nyamara ntabwo peuple bantu yigeze isibangana izima, ngo hirya no hino guhangana kwaravutse kandi bihagararaho. Dans les villages, les anciens continuaient à enseigner la langue. Ati mu midugudu ya kure abakuru bakomeza kwigisha za ndimi, kwigisha ya migani, kwigisha za ndirimbo, kwigisha n'ibindi bitandukanye bijyanye n'umuco, ariko mu ibanga. Proverbes, les chants, même en secret. Dans les églises et les écoles, certains ont utilisé la plume pour crier leur vérité. Ati rero mu mashuri no mu bundi buryo no mu makiriziya, bamwe batangiye gusakuza kugira ngo bavuge ukuri kw'ababantu. Uwa mbere bavuga ni Simon Kimbangu, uyu ni muri Congo. Des figures comme Simon Kimbangu, Kimpa Vita. Hari Kimpa Vita, ntabwo sinibuka we aho akomoka, ariko Simon Kimbangu wise muzi ko yakoze n'idini. Kimpa Vita. Ruben Umnyobe, Nelson Mandela. Hari Ruben Umnyobe bashobora kuba ari uwo muri South Africa. Nelson Mandela, ou Samora Machel, porteurs de l'âme bantou, ont relevé la tête et dit non à l'effacement. Abo bose bavuze na Samora Machel, bati abo bose bazamuye umutwe bati ntabwo dushaka ko ababantu bazima. Car même quand on tente de briser un arbre, si ses racines sont profondes, il repoussera. Ati rero kuko nubwo wagerageza kurimbura igiti, iyo imizi yacyo yamanutse kure kirongera kikamera. Les Bantous ont été dépossédés, mais jamais effacés. Ababantu rero bambuwe byose, ariko ntibigeze basibangana. Humiliés, mais jamais vaincus. Bacishijwe bugufi, barasuzuguwe, ariko ntibatsinzwe. Ils ont pleuré, mais leurs larmes sont devenues des graines de mémoire. Bararijijwe, barababajwe, ariko amarira yabo yahindutse imbuto zo kwibukiraho, zo gukomera. Et aujourd'hui, leurs langues renaissent. Ubu ngubu rero indimi zabo ziri kuvuka. Le Swahili est parlé par des dizaines de millions de personnes. Ati Igiswahili kiravugwa na miliyoni zirenga 10. Le Lingala, le Zulu, le Kikongo, hari Lingala, le Zulu, le Kikongo, le Shona, le Kirundi, le Kinyarwanda résonnent dans les rues. Les chansons hari n'ikiri Nkosa, abandi bavuga Gikosa, ariko Nkosa biragaragarira hirya no hino, biragaragara mu buryo bw'umuco, mu buryo bw'ubugeni, mu buryo bw'indirimbo, byose biri kugenda bigaruka. Les prières. Leur culture s'exprime à travers l'art, la danse, la spiritualité, les luttes sociales, les rêves politiques. Car chaque ibyo byose ngo biri kugenda bigaragara mu kwemera, mu muco, mu ndirimbo,
mu bugeni, noneho bikagenda byubaka wa mubantu bari barazimije. Kubera iki? Peuple qui se relève après la souffrance, chaque culture qui refuse de mourir. Ati kubera ko uko abaturage bose bashaka kugaruka nyuma yo kubabazwa, umuco we wose uwanga. Chaque voix qui s'élève malgré les siècles de silence. Ati abaturage bose bashaka kugaruka nyuma yo kubabazwa, umuco wose ushaka kongera kubura. Chaque peuple qui se relève après la souffrance, chaque culture qui refuse de mourir. Ati umuco wose wanga gupfa ucika. Chaque voix qui s'élève malgré les siècles de silence. Ijwi ryose rishaka kuzamuka nyuma nubwo haba hashize ibinyejana byinshi ricejegejejwe. Prouve une chose, l'esprit ne se conquiert pas. Ati ibyo byose bigaragaza ikintu kiba gikomeye. Ntabwo roho itsindwa, ntabwo yigarurirwa. Roho cyangwa intekerezo, ntabwo intekerezo ushobora kuzigarurira. Ushobora kwigarurira abantu, ushobora gufata abaturage, ariko igihe cyose iyo hasigaye umwe, ya esprit ibihari. Yakura ntabwo igendera ku muntu, ntigendera ku babantu, nako ntigendera ku bantu benshi, igendera ku gitekerezo. Igitekerezo ni cyo kizima rwose. Un peuple peut être dispersé, dominé, humilié, mais tant que ça... ngo abaturage bashobora gutatanywa, abantu bakabigarurira, abantu bakabasuzugura, aho turebe un peuple peut être dispersé, dominé. La mémoire survit, il n'est jamais vaincu. Et le peuple... igihe cyose bibuka ntabwo bashobora gutsindwa. Ndagira ngo mibwire abanyarwanda bari mu Rwanda, abahutu n'abatutsi bose babaye rebana. Ndagira ngo mibwire abazarendo bo muri Kongo, Hutu, Renandere, Bashi, n'abandi benshi cyane bari muri resistance. Longtemps humilié, longtemps dispersé, longtemps dominé, ariko votre esprit est toujours là. Roho yanyu, igitekerezo cyanyu kiracyahari. Bantou, malgré les tempêtes de l'histoire, malgré les tentatives d'effacement, est aujourd'hui en pleine renaissance. Ati ababantu nubwo habayeho gushaka kubarimbura, nubwo habayeho gushaka kuba siratsiza ku isi, nubwo basuzugujwe, nubwo bigaruriwe n'ibice bitandukanye, ubu ngubu hari kugaragara ko bashaka kubura umutwe. Barashaka kuzuka, kongera kubaho. Car ce qui a été semé il y a des milliers d'années continue de germer, de pousser. Kuko ngo ibyabibwe mu myaka ibihumbi n'ibihumbi birakomeza gukura, birakomeza kwiyoborora, birakomeza kuzamura umutwe, birakomeza urabya, bigatanga indabo. Pousser, de fleurir, avec la force tranquille des racines profondes. Bishingiye ku mbaraga zitamenagura ibintu ariko zimbitse. Dans les rues de Kinshasa, de Lusaka, de Maputo. Mu mihanda ya Kinshasa, mu mihanda ya Lusaka, mu mihanda ya Maputo, mu mihanda ya Dar es Salaam, mu mihanda ya Kigali, de Dar es Salaam, de Kigali ou encore de Johannesburg. Les langues bantou ne sont plus reléguées aux conversations de village. Ibyo byose ntago bikiri muri kwa kuganira mu miryango, mu midugudu. Elles vivent, s'imposent, évoluent. Le soir, biri kugenda bizamuka, byiyubaka, kandi bigenda bigaragaza kudasubira inyuma. Cette langue née du métissage entre la culture bantou et les échanges côtiers. Ati igiswahili nk'ururimi rwavutse ku muco w'ababantu n'uburyo no guhura kw'abacuruzi bari bavuye hirya mu nyanja y'Abahinde, kuko bajya bango Swahili ni mchanganyiko kwa lugha mbalimbali. Okana twaga tukiga turi kwitoza kwiga igiswahili. Est aujourd'hui langue officielle de l'Union africaine, parlée par plus de 100 millions de personnes. Ati rero uru n'ururimi rwabaye ururimi rwa Afrika yunze ubumwe, ruvugwa n'abantu barenga miliyoni 100, vango nibura abaturage ba Kongo. Le lingala résonne dans les musiques,
qui font danser toute l'Afrique centrale. Iringara yumvikana mu muziki utuma abo muri Afurika yo hagati bose bishima. Le Zoulou et le Xhosa ont traversé les époques pour devenir symboles de dignité et d'identité. Ati ikizuru n'igikosa byahindutse ikirango cy'agaciro no kuba uriwe y'abaturage En Afrique du Sud. Afrika. Mais ce réveil n'est pas que linguistique, il est culturel. Ati ko kuzuka ariko gukanguka ntabwo ari ikigiye ku muco gusa, ni spirituel, philosophique. Biri no mu muco, biri no mu rurimi, biri no mu mitekerereze, biri no mu myemerere, ntabwo ari ibyo gusa. Les jeunes générations redécouvrent les noms de leurs ancêtres. Ati abariho ubu ngubu bagenda bavumbura uko abakurambere babagaho, les valeurs de leur tradition, les rythmes de leur danse. Ils revisitent les proverbes, les symboles. Bagenda bari gusubiramo amateka, bari gusubiramo imitekerereze, bari gusubiramo imigani, bari gusubiramo ibyo babwiraga kera kugira ngo bongere basubire muri amateka y'abakurambere babo. Les rites de passage. L'Afrique moderne s'inspire de son passé pour construire un futur plus enraciné. Afrika rero y'ubu iri kugenda ikura imbaraga muri Afrika ya kera kugira ngo yubake Afrika y'ejo izaba ifite imbaraga kandi ari Afrika nyayo, authentique, Afrika nyayo. Plus authentique. Le peuple bantou, dans sa diversité, redevient acteur de sa propre histoire. Ati abaturage b'abantu mu runyuranyurane rwabo batangiye kuba bo ubwabo bari kwiyubakira amateka. Des artistes, écrivains, cinéastes, intellectuels, activistes. Ati hari abakora ubugeni, abakora za théâtre, abakora amafilime, abakora amavideo, abubaka ibintu bitandukanye, bose bari kugenda baha agaciro umuco wa Afrika wari warasuzuguwe n'abakoloni. Tous puissent dans cet héritage pour revaloriser ce que l'histoire coloniale a tenté de cacher. On parle à nouveau des royaumes bantous d'hier. Ubu batangiye kuvuga ubwami bw'ababantu bwahashize, bw'igihe cyashize. Le royaume Congo, le royaume Luba, ati hari ubwami bw'abakongo, ubwami les Zoulous, bw'abaruba, les Baganda. muzi ibyo bita empire Bakuba. Hari abazuru, les Baganda, Abaganda. Non plus comme des vestiges oubliés, mais comme des modèles d'organisation, de spiritualité et de résistance. Atari kugira ngo bibuke ibintu byabayeho, ahubwo ari uburyo bwo kugira ngo babone uko bubaka ubundi buryo bwo guhangana, bwo kwiyemeza kongera kuba abo twaribo kugira ngo tube abo turibo. Et puis, il y a cette chose que personne n'a pu arracher au peuple bantou. Atari ko hari n'ikindi kintu ko nta muntu ugeze ucyambura ababantu. Sa foi en la communauté. Ukwemera kwabo kuba hamwe mu muryango. Ukwemera gukomera ku muryango. Là où d'autres cultures glorifient l'individu, aho indi mico ikunda gukuza umuntu umwe, ukubaho wenyine, ubwigunge, kubaho uri nyamwigendaho. les Bantous rappellent que je suis parce que nous sommes. Ababantu baravuga ngo ndiho kuko turi kumwe. Umwe inkingi imwe ntigera inzu, umugabo umwe agerwa kuri nyina, ababiri bishe umwe. Iyo ni logique y'ababantu, ni imyumvire y'ababantu. Noneho akaraka dukomeze. L'Ubuntu, cette philosophie profondément ancrée dans la pensée bantou. Ati ubuntu ati kaba ari imitekerereze ya filozofi yinjira cyane mu mitekerereze y'ababantu. Enseigne que l'humanité de chacun se construit dans le lien avec l'autre. Ati yigisha ko ubumuntu bwa buri wese bwubakirwa mu muntu bw'abandi. Ntago ubumuntu bwanjye bushoboka ubw'abandi budashoboka. Niyo mpamvu mu babantu kwicana bitabaho. Niyo mpamvu ubona batumase. Ibintu bizahinduka bite? Ubwo ni ukuba
tugomba kubitegura neza tukareba uko ibi binyamaswa byaje kuturimbura tuzashobora guhangana nabyo. C'est un message universel et aujourd'hui, c'est le monde entier qui s'en inspire. Ati rero ubwo ni nk'ubutumwa bwa rusange bwo ku isi yose kandi iyi si itangiye kubibona ko igomba kubyubakiraho no kubitekerezaho. Malgré les blessures du passé, le peuple bantou continue de se relever, de s'organiser, de rêver. Ati nubwo rero hari ibikomere bikomeye by'amateka, ababantu aho bari hose batangiye kwegura umutwe, kwitekerezaho, gutekereza no kureba ko ejo hazaza bakongera kuba uko bahoze. Ese birashoboka? Il n'est pas parfait, il est en reconstruction, mais il est vivant. Ati ntabwo bitunganye neza, ntabwo byuzuye 100%, ariko biri kwiyubaka, ariko biriho. Résilient, fier, et il porte un message. On peut briser les murs, mais jamais les racines. Ati byose birashoboka. Ati ntabwo byose bitunganye, wera ntibizanaho uko byari bikwiye. Ati ariko ntabwo uko bimeze kose ushobora guca amashami, ariko ntabwo wasenya imizi. Ce peuple que l'histoire voulait condamner à l'oubli bâtit désormais des ponts entre les générations. Ati ubu baturage, aba bantu amateka ashaka kwibagirwa, gusibanganya, bari kugenda bubaka ku buryo bagiye guhuza amateka, bagiye guhuza generation, no guhuza ibice by'abantu. Il inspire les jeunes, unit les anciens, transmet des valeurs qu'aucune. Ati iri kwigisha urubyiruko, igahuza abakuru, ikubaka amashuri, igasenya ibinyoma by'abakoloni. L'école coloniale n'a réussi à détruire. Il ne cherche pas à dominer le monde. Kandi igakora ku buryo isubizaho ibyo abakoloni batashoboye gusenya, ngo ntabwo bagamije kwigarurira isi, mais à se reconnecter à son âme, à rétablir. Ahubwo ari ukwihuza na kamere ndetse na roho n'umuntu bwe, kugarura établir sa dignité, à inspirer un nouveau chemin pour l'Afrique et au... kugarura agaciro ke, kugarura amateka ye, no kongera kubaka umuntu uko yari ameze muri ibyo bihe. L'histoire du peuple bantou n'est pas seulement celle d'une migration ou d'une culture parmi tant d'autres. Ntabwo rero amateka ya bantu ari ukwimuka cyangwa se kugenda bava aha bajya ahandi nk'uko abantu babikeka, ahubwo ni amateka ashingiye ku muco, ashingiye ku myemerere, ashingiye ku mitekerereze, yagiye arenga ibinyacumi. C'est celle d'un souffle ancien, yagiye arenga ibinyagihumbi by'imyaka, d'une voix qui a traversé les millénaires, d'une force qui a su plier sans jamais rompre. C'est l'histoire d'un peuple qui a survécu à l'oubli, à l'esclavage, à la domination, et qui aujourd'hui se relève avec dignité pour réaffirmer « Nous sommes toujours là ». Ati nubwo n'abaturage bashoboye kurenga ibigeragezo byashobora kubarimbura, kubakuraho, kubazibanganya ku isi, none bakaba batangiye kuvuga ati turahari, les Bantu turahari. Cette histoire, c'est un miroir, un rappel, un appel. Elle nous montre que peu importe d'où tu viens, combien de fois tu as été effacé, rabaissé, écarté, si tu connais tes racines, si tu restes fidèle à ton essence, alors tu peux renaître, tu peux grandir, tu peux inspirer. Le peuple bantou n'a pas attendu qu'on lui rende sa place. Il l'a reconstruite, pierre par pierre, voix par voix, cœur par cœur. Et toi, quelle est ta propre histoire? Aravuga ati rero uko byagenda kose amateka ya muntu yaranzwe, ababantu yaranzwe n'ibigeragezo byinshi no gushaka kuzimwa, kwicwa, guhungetwa, gukoreshwa ibintu byinshi, ariko ntabwo byakunze. Bashoboye kwihagararaho, bashobora kwirwanaho, ariko noneho batangiye kwiyubaka. Aya mateka wowe akubwira iki? Akwibutsa iki? Ntacyo akubwira wowe uri kunyumva. Attends-tu pour la reprendre en main? L'avenir appartient à ceux qui se souviennent de qui ils sont. Amateka rero aravuga ati ejo hazaza naho umuntu wibuka icyo ari cyo, naho umuntu wibuka icyo ahava,
naho umuntu wibuka ahajya. Merci d'avoir écouté cette histoire. Avant que rero les empires ne surgissent, rero urakoze kuba wumvise aya mateka. Aya mateka se ni amateka, ni histoire cyangwa ni imitekerereze dukeneye muri iyi minsi? Banyarwanda, banyarwandakazi, mwari munkurikiye, sinzi ko nabihinduye neza uko bikwiye, nagerageje ariko ndaza kubashyiraho ukwiri kugira ngo abishoboye bayumve. Ariko nashatse no kugira ngo nutumva igifaransa cyangwa icyongereza, ariko ni mu gifaransa, azumve ubuhanga buri muri iyi video. Ubuhanga buraza bushimangira ibyo tumaze iminsi tuvuga. Turavuga tuti nimudakanura murashira, nitutubaka uzarendo yizime ngo tumenye ko tugomba guhangana dushaka ubutaka bwacu tuburinda, nitutiyubakamo uzarendo yizime ngo tumenye ko turi bantu ubutaka bwacu tuburinde, bisubiyemo turashira. Umugambi wo kumara bantu muri Afurika nawo babwiye bakoresheje abandi banyafurika urahari, ntago ari ibanga, urahari. Ikimenyimenyi murabona ko bashaka kwigarura Kongo. Nibigarura ubutaka bwabo mumenye ko bazarimbura bariho. Ababizi ni abahutu bari mu Rwanda, barabagerereye. Ibyo nta banga ririmo, nubwo n'abatutsi bari mu gihugu nabo babagerereye, ariko abashira cyane ni abahutu. Hano nagira ngo mubitekereze, mubyumve, wowe unkurikira ubyumve. Ntabwo ibintu byoroshye, ntabwo byoroshye, ariko ndagira ngo ushimire umuntu wakoze iki cyegeranyo. Turamushimira. Ikintu tudashoboye kumenya neza, ninde mukurambere w'Abantu? Ese ninde watubwira ati nageze aho bakomoka bose, aho muri Kameruni? Ese ni Kameruni mu kihe gice? Ese ni Nigeria mu kihe gice? Ese ko abantu bavuga bamwe ngo ni muri Gabo, aho bita hari peuple autochtone, abasangwa butaka? Ese ni muri Gabo? Ese ni muri Cameroon? Ese ni muri Central Africa? Ese ko hari makuru avuga ko Berceau de l'Humanité, ngo izingiro cyangwa aho umuntu akomoka ni muri Afurika y'Iburasirazuba, muri Tanzania? Ese muri Afurika hari hatuye bantu gusa? Byagenze bite? Ibibazo ni ibibazo byinshi twakwibaza, ariko nibura reka tugendere kuri iyi ubushakashatsi, twemere iki cyo kwemera ko peuple bantu iriho mu byemere. Nagira ngo mbibutse ko ragiye kubaho gita Sisiba cya Sisiba, kuba enuze ishyirahamwe amashyirahamwe y'aba peuple bantu muri Afurika, yari ifite icyicaro cyangwa n'ubu ifite icyicaro muri Gabo. Abishoboye bazakomeze babyigeho, bafasha abantu gukomeza imico yabo, gukomeza ubumwe bwabo, kubaka imitekerereze yabo, kubaka conscience collective, ikibahuza cyangwa se memoire collective, kugira ngo bakomeze babeho, kuko bashoboye kurenga imitego myinshi yashobora kubarimbura, ariko bakaba bakiriho. Aba rero muvandimwe, muzarendo, munyarwanda, munyarwandakazi, murundikazi, mu Kongo, mukongomanikazi, mugandekazi, n'umutanzania, n'umutanzaniakazi, n'abanyakenya, n'abanyakenyakazi bankurikiye, n'abakamerune, tumva nabo bahari, kameruneze, gaboneze, kongoleze, kongole, kamerune, centrafricaine, abo bose iyi message iratureba. Aba rero mbifurije kugira amahoro y'Imana, mbabwira nti mugire anniversaire nziza ku bazigize, joyeux anniversaire, happy birthday ku bagifite isabukuru y'amavuko. Wowe wagize yubire nawe ndayikwifurije, nawe wagize uburyo wibuka bazira batagatifu, nabo nkwifurije kugira ihirwe. Wowe uzirikana iki kiganiro ugitekerezeho inshuro zirenze imwe, kuko niwo mukiro wacu. Ngo ubwoko butiyizi burarimbuka, ubwoko butagira amateka bwigarurirwa n'abayafite,
bakabuha amateka yabo, bakabuha umuco wabo, bakabuha ururimi rwabo, byose abandi bagasigara bakora ibyo bagakoze, bagahinduka abandi kandi ari bo. Turashimira ko rebantu batigeze bakomeje umutsi bakaba bakiri rebantu. Nitwongere twiyunge, dushyire hamwe, tubashe guhangana, turinde ubutaka bwacu, turinde Afurika yacu, ariko nanone tubane n'abandi mu mahoro. Bifurije kuramba, bifurije gutsinda, bifurije kugira ububuntu, bifurije kuba pepure bantu biyemera, biyizi, bihagazeho kandi bashobora kwirengera bibaye ngombwa.